Umuryango mwiza ushimishije, papa, mama, abana 5. Papa yapfuye yari perezida wa Hoziyana. Jenoside rero kubona iba giye yabaye mu by'ukuri ntabwo nari nzi ikintu kiri kuba. Ijambo ubwoko n'ubwa mbere nari ryumvise mu matwi yanjye. Uburyo hari inshuro imwe nahagurutse mu Bahutu kuko natekereje ko ari nka kariti. Kubera ko bari benshi twegeranye duturanye, mbona niho bahagurutse mitamo kwahaguruka, nabwo ndakubitwa ngo ati uhereye umunsi. Mu bintu biba bitangaje muri jenoside nabonye bikomeye nuko wicwaga n'umuntu wawe. Hanyuma aho twihishe rero, aho twari turi, nuko ikintu gikomeye navuga ngo ni torture. Twari tubikiwe kuzoroswa umubyeyi, niko babyitaga. Ndabyibuka umunsi bari butwiceho, nicyo gihe Inkotanyi zageze aho twari turi. Nahise njya kwihisha. Ngiye kwihisha, mu bindi bikomeye nabonye kunyura ku mirambo y'abantu uzi. Nirutse njya gufata ibyo bintu byose, two dufurumba niko navuga. Nari narabitse, nafagiye gufata mu rugo ndushyira mu mufuka. Ntujyanye, Inkotanyi zirantwaza. Icyo kintu cyaranshimishije cyane kuko ikintu cyanyeretse ko jenoside yahinduye umuntu mu buryo bukomeye. N'ijambo namusubije ijambo ntazi ko nagiraga mu mutima wanjye cyangwa mu mutwe. Tekerezaga rero ko niduhinguka nko mu rusengero igikuba kiri bucike, amateraniro adashobora kuba papa yarapfuye. Nkumva mbese bari buhagarike nk'amateraniro babanze batubaze ese byagenze bite se, kuko aramuhisha muhishiwe we rero naramubonaga, ariko tubiziranye turi babiri, basaza banjye bato batabizi. Nkamubona, twe dufite ahantu turebana, ahantu nkamupepera. Ndabwira ati narinje kubatangariza imbabazi. Narabikoze numva ndaruhutse kuko ari igikorwa Imana imaze gukora mu mutima wanjye.